ariko se mana yanjye koko uriya mwana ariko ndahamya neza ko ari uwanjye kariya gakoma n'ingewe akamwiyambikiye igihe cyagiye muto so koko mana wankoreye igitangaza vuba nkasanga ari we ariko ni we pe umutima wanjye urahamanya neza ko ari we Kago ze byombo biza neza ndashaka kwereka rero ko ntuzajya utunganya ibintu neza uzajya ubyoza urumva ngaho akira hanagura turebe kubiza ukora karameli none se twagiye haraje hari aho yari yagiye haraje bana we gusuma we nzamubwira ngo iki ariko na mama ndi kubona arushaho kumukunda amaraso arakururana buriya ni we pe mana ndakwinginze no kumuriza umutima wawe mama yanjye rwose kagahungu uzi ko gakora isuku ukagira ngo nagakobwa neza neza ako mana yanjye yewe mama we wagira ngo nagakobwa pe noneho umuhungu akaba afite isuku imeze itya ngaho jya ugira mwana wawe ugira tuzajya tubyikorera kugeza igihe Imana izaduhera umukozi w'umukobwa sibyo Kagoma umukobwa wanjye bakoze maze ujye ukora gutya ukora gutya urumva umenye aho ibikoresho bigomba kujya urumva maze bizajya umara kugakoresha ubona kadatose ujye uzajya ugashyira mu kabati ariko niba umva gakonje wagahanaguje gakonje ujye ugasohokana n'ibasi ujye kukanika sibyo dore n'ubu ngaho ugenda ukanike akira ni bawe mbe mukobwa ni iki wikanze mwawaje ryari yego kubaho rero ko wikanze ese niki gituma uhangayika bigezaho iyo wicaye wenyine mbona wigunze ni kuki wigunga mutwanya harimo ibibazo byinshi bizengurukamo mfite gushidikanya umutima wanjye ubundi ukareba akanyemeza ngo nibyo ni ibikiza ndamureba nkumva umutima wanjye uramukunze nkatekereza ko ari wa wundi wanjye ariko Kagoma yakugiyemo kandi ubwo Kagoma yakugiyemo komanga gutyo uraho neza kampani ni iki hari kampani nyine nkoramo yari inyohereje kuza gukora akazi hano wowe ahubwo se ukinguriwe n'abantu batarabahaze mumbabarire nyine nari nibeshye nyine narinje gukora akazi bari banyohereje gukora akazi kameze gate ko gukoropa koza ibyo mbo usanzwe ubikora se nsanzwe mbikora niko kazi kawe abari aha rero ntago bakureba
ibyo ureba ni akazi kawe Yego. naho ibyo kunyibarishwa ngo nduwaha n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo ntabwo bikureba bizongera mu siko mbaga bimeze umva uje gukora akazi nje gukora ibindi by'abinjira aha cyangwa abasohoka aha ntabwo bikureba Yego, ni ukuri. nkurikira tugende Yego. ariko ugabanye ayo magambo ashobora kuba ari uwo ariko ashobora kuba ari we hariya ni hakurya y'umusozi buriya umwana yambwiye ko ari hakurya nanjye byemve niwo numvise turakomeza kubaririza ariko kumva rwose umutima wanjye uriya mwana rwose sinzi pe oya va mu byo gushidikanya ahubwo tujye hasi ureke kugumya kwigunga gutyo umukecuru wanjye uri hariya agira indwara yirwarira ushobora kuzamutera pressure wo oya ni amagambo ubundi wowe uzi gukora ndabizi nura n'izi nzara zanjye nzi no koza amasafuriya no koza ibyombo Kagoma umutekerezaho nanjye Kagoma uriya shamba ndeba nkabona Kagoma uyu koko aranduruma numva nkunze uriya mwana cyane none yaba ari uwacu umwana wa uriya mwana byashoboka kuba ari uwacu harya ubundi yakubwiye ngo ni wo kwa ngo yaturutse he ngo yaturutse he mama kwa nde kwa byemveni byemveni se kari benshi muri no mudugudu ngo ni byemveni ngo uvura utanga imiti uvura byemveni uvura harya ahubwo nese afite farumasi njese ndabezi ko nanjye ariko mwana yabimbwiye kandi nanjye ariko mbyumva n'abantu iyo mfite farumasi yiba atanga imiti ate simbizi hano hari amabwiriza ahagenga abakobwa ugomba kwitonda no kwitwara apana kuza kumena ibintu icyo ugomba kuzamena hano uzakiriho ntabwo nkwiye kujya niganyira nibazo kwejo nzabamere nzajya nibuka y'ukwihoraho imenye ibyo byose uko bingana ese ni wowe cyane yesu nashimye karibu iwacu urakoze icara ni neza ukanyasa nanjye nisengera urimo kuririmba gusigaye mu mwuka muri kibera nese shaka utagiye mu mwuka wabigenza ute ni byiza ariko ijambo ry'Imana rirampumuriza ndimo nyine ndirimba igimara umubabaro nyine mbwa ntabwo nkwiye kujya niganyira hagiye mpamana n'agahinda nkibaza iby'umwana wanjye ariko nyine Imana yampumuriza ngo sinkwiye kujya niganyira nibaza uko bizagenda ejo nubwo namubuze ariko hacyari ibyiringiro saraga kuri kweza bose wabunzaniye gusa iyo utangiye iyo nje nkwishima ngira ngo tuganire sinkubeshye pe utangiye kumbaza ibyo bintu numva ntazi ukuntu mbaye muri njyewe utangiye kandi soni umva ntushinga we sinabikubije ibyo bintu sorry nanibeshye nakubwiye ngo ibyaha ngaha muri uru rugo byo kurebuzwa no kureba ibindi akazi kawe niko kakuzanye ibyo nzakora koza ibyombo no gukoropa ariko ubundi ubu wabaga he nyine wagira ngo wagira ute nakoraga akazi umva muko itonde umukecuru wanjye arashaje urambaza inkuru nawe akayimbwiwe mama wowe ukayimbaza ako sereka mubaza na n'ubu pe akijijwe ndakijijwe aho mu bundi uzi aho ndireka nkubaza ikintu cyitwa gukizwa urakizi cyangwa ni ukukitiranya gukizwa ndabizi cya papa ako Imana yaragoye kabisa utaye kwigirira imbabazi se niko urero uricara umbabarungi urumva umeze mu mutima muri wowe urumva umeze ute meze nk'abandi bose ndatuje nyine ntegereje igitangaza cy'Imana kandi mfite ibyiringiro ko umwana nje nituje ngira ngo tunaganire none umva ibyo utangiye kumbaza urambaza umwana wafashe ukajugunya iyo ngiyo ibintu ni bibiri ibisimba bisoko bishobora kuba byaramuriye gusa uri murambaza mbwiza ukuri niba utamuzi ariwe wamupfukamye mukajugunya mu ishyamba urumva urimo kumbaza
mba nabuze yanja nanjye imiryango yanyu mana umuntu washatse umuryango yaragowe pe ubwo uratangira urazamutse umenya no ko handi iwacu dushaka kujya kunzamura ko kwa kundi ujya unzamuka handi iwawe rero ndi iwacu noneho ntujya ni kwa kundi ujya wizamura umva nkongere cyurinya ntabwo uruzi ikintu kingaruye sibyo ngaro no kukubwira yuko urugo rwabaye amatongo urugo rwandese reka nkubwire urumva iwanjye harakubuye hasa neza nta kibazo na kimwe hafite witonde rero wasize umukozi wanasize wese aragomba kubikora ahubwo reka nkubaze nta kibazo ugira mu mutwe ikihese waraza ukaba ntuzuye noneho uratenga amata yurikiranye n'amabono yombi iwanyu uricaye nyine wakabaye ko ndi iwacu nyine ukabona we nuko nta bwenge baba bafite umva nkubwire urugo ruraje rwinjire mu ndi reka nkubwize ukuri hazagira se wibeshya apime ku mugabo wanjye ndakubita ndashwanya gusa ntasoni mbishatse njyewe wowe ngiye mbishatse wowe wibuke ikibaba nagukingiye kuva kera urabyumva hari kera nyine byibwe ko hari kera umva nkubwiye cyurinya umva nkubwize ukuri ngiye ku bwanjye njyewe ejo nimbishaka azajya mu ndi komeza ugira amazi mu mutwe ese waba tukirengera wowe nawe wabuze ukujyana ngo wajya kugushakira musaza wundi mugore wo kugira gute se nawe se wabonye uko bazizina aho ariko si kuvuga nabi tugende vayo nta kindi kintu cyari kinzanye cyurinya nkagira igihe kinzanye kuko singomba kukugirira impuhwe sinkurusha kuba wakunda umwana wajugunye iyo ngiyo niba waramutaye muri ya modoka itwara puberi niba waramutaye mu ishyamba nta kintu kimwe nishingiye kumenya urabyumva nzabona kukubwira yuko urwo rwabaye puberi urumva niba uzi ubwenge ufite ibitekerezo sanga urugo rwawe kandi bizi ko nagukunda kuva kera urabyumva yemwe bakuru ko murabyumva ko mutongana murapfira joro uramuko meze mute ko muvuga cyane se ariko se mama ndimo ndabwira cyose kiba sinzi ibintu byabaye yaritoye asiga urugo ariko ubwo sinzi wenda hagati yanyu sinzi ko mwabiganiriyeho haragenda agiye asiga urugo cyurinyana urumva ariko nje kumubwira ko urugo rwe rwabaye itongo ikindi umugabo we aracyari mutoya rwose pe nje kumubwira ngo asange urugo ese urabona wa mugabo yabyihanganira nawe kukuze koko afite umugabo ukiri mutoya ntabwo uriya mugabo yabyihanganira guhera mu rugo wenyine umva rero joro reka nkubwire mwana wawe uyu mwana wanjye yahuye n'ikibazo gikomeye ni ikibazo mbese ni ibintu ubu ni sinzi uko nakikubwira ngo ucyumve ariko nkanjye nka nyina ndagikurura nkacyumva uyu mwana yahuye n'ikibazo cy'ihungabana uyu mwana yabyaye umwana aribyo nababazaga aricyo cyateye umwana wanjye ubwigunge n'umugabo we bari hano aribwo bantekererezaga uko bimeze uko bimeze ubwo umugabo icyo yakoze umugabo yaratashye umwana asigara hano asigara ari mu bintu by'urungabangabo ntamenye ibyo ari byo ariko mbona umwana wanjye afite ihungabana ry'umwana we ariko se mucecere kamubazi wenda uranaturota pe sibyo iyo umubajije akubwira ko umwana amuteye muri za modoka zijyana mu ndisi zijyana ibishingwe akubwira ko umwana amuteye muri toilette ko ari byo ngiye nahoze mubaza akarakara uwo mwana yamujugunye he ahubwo rero mujye mwirinda no kumubwira nabi kubera iki se umwana wese aramubaza ngo umwana ari nirinda kumukomeretsa pe ngo abimbwire neza koko hari ibintu jyewe nkishakira iperereza ku magambo yo niyumviye y'umukuru wanjye yambwiye ariwe musaza wawe reka nkubwire reka umwana abanza atuze namara gutuza neza azazo nyine amara gushaka undi mugore muzaza muvuga ngo iki ntabwo burasashaka n'abana bangana ko nje kumugira ina abana barwaye amavubi bari kurwana amavunja yaba ari abana bameze nabi ndavuga abana barwaye amavunja ntabwo bari muri entere ntabwo biga hari uwo wagera muri bo bose ntibiga ngaho nawe kurura mubyeyi ngo abana biga muri entere batagiranye na batagira shinge na rugero bajyana ababyeyi ikibazo rero nyine afite nje nshaka gukabukira ngo agende reka hano twavuganyeho nabi ahubwo musaza wongera ngo ntiyabikubwiye twaraganiriye mbese arashwarwa arambwira ngo inzoga yaraziretse ngo ntazongera kunywa ngo ndavuga ni iba utazongera kunywa iki kibazo cyaje hano nzaba nkireba ubwo nanjye ndacyategereje ngo nzarebe narije kubabwira njye juru nanjye kumubwira ngo ataruka ajye mu rugo
urabyumva umugabo aracyari mutoya nawe unyumvire igihe amaze igihe uwo mwana yamutereye reka nigendere buriya ariko buriya hari ubwo yaboneka ibirimo imana ntawamenya nzaba mbarirwa ariko wamugira inama nk'umubyeyi agasanga urugo njyewe nicyo nanje reka ngende reka nsubire mu rugo ariko buretse mpamagare akana kanjye mbana nako hano kaze hari icyo nenda kugatuma nkugeze ku irembo. Akana? Hari akana mbana nako hano. Kagoma. Kagoma. Ngwino nkubwire mwana wawe. Kagoma. Nda hano mwana wawe. Kuko ikanze se bakazi. Nagira ngo utajya utanshubiza kandi. Ubu akakantu kanje ndagakunda. Aka gahungu kanje. Ntabwo yuko ari wa wundi wigeze numva umwana ndoranye umukecuru umwana wamukuriye hari aka kana buri n'Imana yakamba akana niba ari mukase sindamenya neza niba ari nyina ngo yarasujubya akana noneho igihe harimo akajujubya akana karambwira ngo ari isabune kamuteze ariko sinari nabyemera neza kubera ko ari amakuru y'umwana nta wundi urayambwira wagiye kumukubita akana sinibyo kamuteze akana kariyize kaza gatyo karambwira ngo nako kandi havuye ngo kwa Byemveni kwa Byemveni ahubwo se Byemveni uramuzi ko numva ntazi ukuntu mbayira cece uyu mwana uzamukoma ego ko nta wankuraho umwana wanjye ubu n'uwanakubwira nta muntu wankuraho umwana wanjye uramuzi bari kuvuga urambaza iki se wowe cyane byimbaza nibi kiri bitamuzi waje hanki fata umwana uza kuvuga n'icecuru cece umwana uzamukoma ubu ndagakunda nkakunda nkivuye uruhu naho ubyuwo mukobwa wawe aha ngaha nzaba mbarizwa uwo mukobwa wawe umwana wanjye mushye nakubwira cyo umbwira sanga urugo mucecu ndatashe rero yego mama ndatashe ubwo bagora bugiriye mu gikari bugiye mu gikari mba ndatashe nzamenye ibyaha ngaha gusa icyo nakubwira cyo n'akazi kawe oshe nkurenze irembo umwana wawe nkurenze irembo rega ntabwo biba byoroshye Mwiriwe neza amakuru yanyu mwiriwe nta kibazo ahantu rero nabonye nk'amanuka ariko urabureba kumwe ngaho genda basohoye ikigo nzamubwira rega ni ikibazo nanjye ni ukumutwaza neza kugira ngo mbanze nkuru rega uriya abafite nk'ihungabana yewe ngaho reka nitabire umukwe wanjye yego
se kwamamagaye ni inama bagira yego komanda Karameye muraho turaho sinzi ndabona ngira ngo mwabigiye umugambi hamwe na mushiki wawe mwagambanye pe nuko ari we twari turi kumwe none ahangaha ubu nampamagaye rwose turi kumwe ubwo nibyo twavugaga ngiye kumva numva urahamagaye bibanza hari sinzi ngo ushake undi kare oya ndumva atari wo muti w'ikibazo oya pe oya ahubwo nabonye n'amakarikari mushiki wawe yazanye murasa n'abafite iyo gahunda oya murabifitanye njyewe nitwa Mwizerwa Fise nkorera banke hano so kwa Bienvenue nagiye mumenyeshe ko rero umugabo wawe yafashe credit y'amafaranga miliyoni 7 mwese narya Yesu reka subya nabyo waruzi dufata credit nabyo waruzi kuki ase kwa Bienvenue ushobora kuba mwibeshye nagari kwabikora Imana Bienvenue ahangaha nibishoboka nibyo rwose uko umugabo wawe dore ngiyi yafashe credit ya miliyoni 7 miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda kugeze ngo iki umugabo wawe yafashe credit ya miliyoni 7 nibishoboka ibyo ntabwo bibaho umugabo wawe si bikora Imana Bienvenue niwe yenda abantu baritiranwa ariko hoya kujya ntibishoboka ntabwo bishoboka oya niwe kuko n'ingwate yatanze niyi nzu mutuyemo none se ko ntasinye bishoboka bite sinzi uko byagenze ariko umugabo wawe yafashe credit atanga ingwate birashoboka ko wowe ushobora kuba utanditse kuri iyi nzu akaba ari itanzemo ingwate ari wimwanditseho wenyine ngo miliyoni 7 oya ntibishoboka mama wiriwe dore ngo umukozi bakuzaniye kampani yohereje uvugane nawe ngewe ndumva afite n'amagambo menshi sinabishobora ino kampani twoherereje yego muraho makomsa uyu ni umukobwa wawe se umukobwa ko mutagiye gushyanuka hakiri karera n'uwanjye nyine nitwa Claire kampani yari inyohereje kuza gukora hano zere mwakishita ntabwo tuzawufa uyu ngura uzarusyaho simbizi mabuje nabishobora none se kumbona ari heza utangiye kurebuzwa nturamenya n'umuryango winjiramo utangiye kureba itakureba nyine karasa naga kindi kureba yego kampani ariko ngira ngo n'izina ryawe witwa kampani nzagashobora ariko mabuje se inzi koza amasafuriya doreba n'inzara maze do sureba noza amasafuriya amasahani nkakoropa ariko mabuje nkunda ibyo kurya ndanashonje nabyo bihari mabuje ukayoza se nta situruwa y'agace na situruwa nyine ndakuba nyine hanyuma se ko mutagiye kubaza ibyo kurya nyine mabuje naje kuva murega naje mu gitondo nyine muko genda umugaburire turebe igarata mabuje uri n'umumabuje mwiza rega tuzashobokana nabonye hano nakomera bakuzanire ku itegeko ryawe wageze gakeya mabuje mumbwirire araje akuzanire ariko mabuje ni heza zabishobora pe narumiwe pe zaniranga muntu yawe turebe irangamuntu ndayifite aha banze ndebere wicaye twandebe ibyangombwa byiwe banze ndebere oya nibeshye ngaho harya ariko nayizanye mabuja nayizanye ntabwo nabikoza gukora nayifite reka da mabuja tu ariko ndabona ushanutse oya mabuja sikuri n'umwana mwiza maze ndanitonda dore ngiyi
ngahakira mukobwa dore ko atari faburika niyanjye ndebera neza ejo uzisubirira iwawe aya ngo watubwiye ngo witwa nde nitwa Claire Kerere hanyuma kumana witwa Clementine kwirangamuntu yawe nyine Claire nyine mba nagahinnye baba bagahinnye nyine ni ubusanzwe witwa Clementine ariko nyine bakunze kunyita Claire Kerere na Clementine urumva amazina amwe agasirimu ariko ese mwabuja rega ibyo bizina bya Clementine byari bya kera rero ubu ngubu nyine ndi n'urwandiko ariko mwabuja nukuri mwabuja nukuri ndagashora mwabuja nukuri ni munyumakazi oya ntabwo tukwima ariko icara hariya ntabwo mwabuja n'igikapu njyana birashoboka ubu si ibintu mwahimbye se oya ngenda umukozi wa banki ntabwo ari ibyo nanjye nitwa Nsengimana Jean Bosco oya ndi umwavoka wa banki ntabwo binabyumva ndi umwavoka wa banki sibara mugabo ni gute yabuze tambwe waba uri umugore wa kabiri uri umugore wa mbere birashoboka ko hari ukuntu ese umugabo hari undi muntu yasanye gusinya mu izina ryanjye ntibishoboka birashoboka ko yaba araguhisha imitungo mbere yuko musezerana mwarasezeranye yego ubwo hari imitungo yahishe yenda arayiguhisha ntiyayiguhereza kugira ngo azabone yenda uko afata iyo ubundi nyibutsa ngo yafashe ngo inguzanyo ryari yafashe inguzanyo mu kwezi kwa kabiri ku itariki 27 muri uyu mwaka turimo ntabwo nabyumva pe kuko ahubwo nk'isi ubwo yaba yarazijyanye ibyo ntabwo twabimenya kuko yafashe kredi afite ingwate atangamo inzu atanga inzu tubamo inzu mutuyemo ubu nakwerekana amafoto yenda niba uvuga ko inzu ishobora kuba atari yawe byihorere n'undi subyura binyereka bimfashe iki nibyo nakubwiraga rero icyo ugomba kumenya rero ni iki ngo uwo ni umwavoka uyu ni umwavoka wa banki dusabye si ibyo kurya nicare hariya hanyuma tubanze twumve ayo majye icara hariya ntabwo mwabuja n'igikapu njyana wicaye hano tubanze gahunda zawe hanze tumenye yewe ko ufitemo uburambe mu kazi ugiye gukora nigeze gukora i Kanombe narahakoze ariko urwo rugo nyine nararukozemo mva nakoze neza maze narakorupaga nkakora akazi kanye neza nkagasoza nyine muzankunda nzi gukora neza cyane nzi no kurera n'abana maze ndi inshuti n'abana mama none se uriya muhungu mbonye n'uwawe uzanzongera mama tuzabonana uzamutera indwara kandi ntago ari byiza ibyo uvuga makeya mama ntago akunda umuntu umusakuriza Kago usanze mama ndaje yesu we dore nyiragicanda Kago ni wowe yewe urakitwa nyiragicanda oya shaho yaho buretse ntabwo nyitwa ibyo bizina njye nitwa Claire Kagoma ndamuzi ndamuzi Kago bite shana ari ngukumbuye none se hane unese usigaho hano mama uyu mwana ndamuzi none se ndabaza kugira ngo yenda mwaduha nk'igihe twanza tukabiganaho tugashaka n'ukuntu twakishyura yenda nimba byashoboka iyi nzu yose nayivamo bayamuretse oya umugabo wawe igihe twarakimuhaye atinda kwishyura kandi akajya anadindiza kwishyura akajya yishyura nabi ariyo mpamvu hafashwe umwanzuro yuko tugomba kumutereza cyamunara ku buryo se mwamwandikiye twabandikiye message kuri telefone yanyu ndakeka mwarayibonye yabagezeho ibyo bintu ntazi ibyo bintu konzi ko nigeze nimuka mw'iyi nzu ngo mbasi mbure n'icyumweru kimwe oya ntabwo byumvikana we uramuzi ndamuzi umuzi hehe uyu mwana twize ndamuzi hari hepfo ku musaza utanga imiti uyu mwana bamwita ndera bamwita Kagoma hanyuma nuwo kwa Bienvenue Madamu Bienvenue nagira ngo mumenyeshe ko mu byumweru 3 nimuba mutarasoza kwishyura inguzanyo yishyuye miliyoni 3 ubwo hasigaye miliyoni 4 mu nguzanyo ya miliyoni 7 nimuba mutarabasha kwishyura izo miliyoni 4 zisigaye muzaterezwa cyamunara promotion mudane byumweru 3
ubwo nibigera icyo gihe nta kirahinduka ubwo ubivugane n'umutware wawe kandi mukomeze kugubwa neza. sawa murakoze ndumva ntari bunabaherekeza Nta kibazo, mugire umunsi mwiza. reka uyu mwana ndamuzi. nubwo woherejwe na kampani uyu mwana usanzwe ndamuzi, uyu mwana twize guhuraho nini ndamuzi. aka kana rero ni akanjye. Ni akawe? ye baba oya waravunitse se cyane. ubundi dore abantu bose bandenganiye mana y'isi n'ijuru Mbireke se. umva ari ukukanda ushaka wabireka sawa ninde uri gukomanga Reka mbakurebere nawe niwishoboreye. yenda ubandebera ni ukurangoze banza haba harimo n'ubugomesha muraho neza. ariko mbega umuturanyi umuntu asiga umuntu yenda gupfana akagenda ntanagaruka Nagarutse. muraho yimwe muraho Madure nawe. naba ngaba mbese mwizina uyu mumukuye se amusenzuye n'ibintu wankoreye utankubitira umwana. wese wuruwaye muraho. turaho Ariko se wowe wabuze Kagoma ndamuzanye. n'ibintu yankoreye kuko nese undi wamukuye Kagoma nyine nageze yajya gusaba akazi ahantu, ubwo ngezeyo musanga muri urwo rugo. Uyu ni mabuja wanjye mwiza, uyu nguyu ni umukobwa we. Ubwo nagiye nyine nsangayo Kagoma, nuko ndatangara ndumirwa cyane. Ubwo bambaza aho muzi nyine niko kuba nari mbazanye. nese mukecuru amen. uwo mwana wamubonye ute umwana rero nagiye kubona mbona akana kaje kirukanka ndakabaza karambura. yakubwiye ibyo yankoreye yambwiye ko waguye ariko ntiyambwiye ibindi. warabona umuntu waguye nta kimugushije ndabizi se. uwo mwana uyu mubyeyi ra None uyu uzi ibintu yankoreye reba kuba ntabasha no kwijyana hanze oya nawe uramenye. urabona nawe kugira ngo ajye kugukorera ibintu nk'ibi hari impamvu nawe wayitubwira. umwana n'uwawe